Karibu kiriya. Meze bite? Meza. Ayanyuze. Tumeze neza. Tuguye kuki se none? Tumeze neza. Dufite dodo, dufite ibishyimbo, dufite ibishyimbo. Yatangiye ya advertisement yandi ashaka ibishyimbo. Akira nshyiramo ibishyimbo. Ntabwo dodo zawe buriya nzikunda, sinzi impamvu. Ibishyimbo byawe nicyo kintu nemera. Yego? Ngo ibyanga isasa. Cyane ibya desi. Ibya desi? Wabanze ngashaka akantu se ngupfunyikiramo. Nta kibazo wegira mbona ari buze kuvamora. Noneho amafaranga ufungo n'umunsi ari buze kuboneka. Ashyushye bya binyabwa. Kiriya byabo bibonekera kugiye twebwe ahubwo shyira hasi tereka aho ngaho ibyo bishyimbo. Gira vuba tereka hasi. Ako nuse kiriya ibishyimbo wansabye nabigupfunyikiye ahubwo amafaranga ari tereka hasi nakubwiye ngo tereka hasi ibyo bishyimbo gira vuba. Ako watse ubundi mu mutwe wawe uruzuye cyangwa ufite uburwayi? Nusurana nuzuye wowe. Tereka hasi. Wowe waje kugura ibishyimbo ahubwo nyishyura. Na eburetse gato. Naje nje kugura ibishyimbo, sibyo? Sinizaniye isorori. Sinizaniye envelope yo kubitwaramo. Amanze ngwe customer care wowe. Tereka hasi. Hanyuma ibi ni ibiki? Ese wowe iyo ureba nawe ugira amaso. Ibi si ibishyimbo biri mu isorori yawe. Iki ni igiki? Iki ni igiki wankiriye mu bishyimbo? Iki ni igiki? Ako ubundi watsu nta kibazo ufite. Ako. Nta kibazo ufite ngiye ndi kukubaza. Ngiye ni gumuntu aho kuri Noheli, ngiye ni gumuntu fata ibishyimbo byawe nyiciro. Fata ibishyimbo byawe nyiciro wowe. Ntere cyasi telefone. Ntere cyasi telefone. Reka nkubaze. Reka nkubaze. Wowe. No iki igihe cyose wahereye. Ngiye ntago turi igihe cyose nahereye wowe ntabwo wagoye ibishyimbo byawe. Ntabwo urabigwaye. Umva banza none madam. Iyo telefone yanjye nayo ngusubize. Nanjye telefone yawe. Nayizani itogeje. Nayizani itogeje. Yamaze banza ugishyire mwonge ibishyimbo byawe. Ibishyimbo muri icyo kintu. Nta nisoni. Noneho telefone yawe ikwaniyemo n'ibishyimbo. Wowe ugere ko no kunkubita wowe wanshege wowe ko no kunkubita. Meza hano telefone yanjye. Niguhereza ibishyura ibishyimbo byanjye wowe wagize nashyizemo hano. Mbyishyure. Aho kubyishyura nabimena. Mbyishyure ngiye nishyura ibintu wafashe ugashyiramo icyo kintu ntazi nimba wanihehesheje. Naho ngiye naho ngiye ukubise. Naho ngiye ukubise. Naho nagukubise. Naho ngiye ukubise. Buretse. Hagarara hamwe. Telefone yanjye. Hagarara hamwe madamu. Iyo envelope igura 100 urayigura. Nakunyuka wowe witondera. Mpereza hano telefone yanjye. Gira vuba. Banza unyishyure ibishyimbo. Watsu ndavuze ngo mpereza telefone yanjye. Banza unyishyure ibishyimbo. Ntabyo nkwishyura. Banza ibinyishyure. Ibi byose nanabifata nkabimena. Ntabyo nkwishyura. Umena ibiki? Ntabyo. Wabikoze kareba none facture miliyoni kuri banki. Nta kibazo. Miliyoni wowe wenza uyince nanjye mpamagara ubuyobozi wowe uvuge kuntu mpfunyikira ibishyimbo mu kintu nk'iki. Nta nisoni. Ndebera nawe. Nk'ibi ngibi ni. Akira mbanze ngo weretse telefone. Umva fata hano telefone. Fata hano telefone yawe. Wabuzwa n'iki kubiri? Nabyo urabyishyura. Ndagira nte? Ngo ndagira nte? Akotse ubundi nta soni ugira. Mwise tando. Nterekera hasi isorori. Wowe reka nkore. Wowe reka nkore. Turicara. Ndakubwiye. Ibishyimbo icyo kigeze kwanga cy'ibishyimbo. Cyamaze ibyo Mana nyagasani. Ndakubwiye ngo wowe na leta. Reka nanjye nihombye. Karanjye nihombye. Urabyishyura. Urabyishyura. Nanjye ndabigusiga. Ndabigusiga. Nta nisoni. Urambonera. Uzi ko ari ibishoro. Uzi ko ari ibishoro. Turakizwa ndahamagara ribu. Yihamagare. Njye mwiseta. Njye mwiseta ari njye utabwishyura se. Sawa. Uragira ngo ni mwiseta ni bitari bwishyura. Njye kubite mwiseta ni bitari bwishyura. No kunkubita isorori yanjye. Isorori yanjye none. Madam. Hagara hano muri business. Urava n'ubuyobozi. N'ahantu uri bujye. Nitudakizwa n'ubuyobozi ndamenya ko. Uhamagara ubuyobozi. Wowe ushaka guhamagara ubuyobozi uko maze kumva. Wowe maze ngo uhamagara ubuyobozi. Ndakura. Meza hano telefone yanjye. Ndavuze ngo meza hano. Uranyishe wowe. Meza hano telefone yanjye. Wowe witonze wowe umva. Ma telefone yanjye ndakubwiye ngo ngwereze iki? Abayobozi nkuba abayobozi bo bashyigikira umuntu uza gukumena ibintu. Ndashyigikira abantu. Ndakura cyane ibintu byo mbimena. Uba witonze. Wongera unkore. Ibi byose ndabifite. Icyo gishoro mbabarira kidakora urumva. Nakubwiye ngo urongera kunkoraho rimwe gusa ndakwereka. Meza hano telefone yanjye. Watsu meza hano telefone. Ngo uhamagara ubuyobozi hejuru ko wowe telefone yanjye. Buretse naje nyiguhereza. Watso ndakubwiye mpeza telefone yanjye. Nimba ushaka amahoro. Sunkubise reba ukuntu wangize. Ndanakunoba njyewe ndanakunoba. Wowe wayitonze. Njyemeza telefone yanjye. Watso njyemeza telefone yanjye. Bazinyishyira. Urashaka kongera kunkubita wowe. Urashaka kongera kunkubita wowe njyewe ngukubita ari njyewe. Uraribiki? Ntabwo byavamo. Wowe hari amafaranga. Umva. Telefone yanjye. Usijemeza telefone yanjye. Ubusa urabona iki gico. Reba inyanya ubusa njye ndubugari ku buryo unera inyanya njye ndubugari. Nanjye bakuntu wangize. Hejuru y'uko ugiye kuvunya. Reka nguhereze isorori yawe utahe. Njye ubuyobozi burayi. Isorori yawe utahe. Usumeza hano telefone yanjye. Waje. Mbabarira. Watsumeza hano telefone. Fata isorori yawe mvira. Fata isorori yawe mvira hareta itara. Amarira y'abagore atera umwako mbira ahangaha. Amarira y'abagore. Urashaka iki? Mbabarira madamu ndacuruza mbabarira utanyirukana ku iseta mu mudugudu. Ndakubwira ngo ndekura. Ndi buhoro wowe. Nta deni nkurimo. Fata isorori yawe madamu. Fata isorori yawe. Basi mbwira ngo uherekeze utahe ariko mvira ahangaha. Mbabarira utahe. Usijemba telefone yawe. Urakaza neza. Habaye iki hano we? Boss nje ndarengana boss urumva. Uri gufata umukobwa cyoto ruganzu. Boss. Umukobwa ku ngufu witonze boss. Banza ufashe telefone ahangaha sibyo? Reka nicare njyewe mfashe telefone. Fata telefone nicare. We urumva? Reka nicare basi. Hano. Wowe gufata umukobwa ku ngufu. Ntabwo nafata umukobwa. Bigenze gute? Bigenze hano. Oya boss reba izi nyanya ugenze gute? Witonze wowe ndaze kuvuga. Nkubwire. Uyu muhungu naje kumugurira ibishyimbo. Agufata ku ngufu. Oya yankubise none reba n'ikintu yampayemo ibishyimbo. Kandi nanizaniye n'isorori yawe. Ngaho nafata isorori ye basi. Ubuse ko njye nagiye kurangura Nyabugogo boss. Byagenze gute? Urumva nkubwire ukuntu byagenze. Yaje kuzana inyanya. Uretse kugura ibishyimbo. Sibyo? Bose amarira bakora. Isoro si ibishyimbo. Byagenze gute? Byagenze biri hehe? Uretse se bose amarira abagore atera umwaka. Uretse banze nkubwire. None byagenze gute? Njyewe ngiye ngo nishyemo ibishyimbo bya desi. Wa mugore wowe bivuge neza. Biri hehe? None mfundura isafuriya yanjye reba n'ibishyimbo biri hejuru y'isafuriya. Si bose naho ubundi bose. Gasira zamuka haguruka wisobanure. Uretse njyewe haguruka wisobanure zamuka gake sibyo? Kuko njyewe ibishyimbo nabipfunyikaga pe. Byagenze gute? Yegera hano hino Reka twumve n'umukobwa. Byagenze gute rati? Reka nkubwire ikintu nawe yapfunyikiyemo ibishyimbo. Ubu inyanya zanjye zari hano ziri. Ceceka. Yesi nizaniye isorori. Nisi inyanya zanjye zari ziri. Nta kuvuga nta jambo. Yesu urakizwa n'ubuyobozi. Byagenze gute rati? Njye nazanye isorori ngamo ibishyimbo. Arangije afata kino kintu nkagiye kukiramo ibishyimbo ureba nawe. Kinuka wabyi. Boss Ntabwo wakihesheje. Boss. Ariko njye ni munarengana n'ubwo uri kumva. Ubu si ibishyimbo gatoya. Ubu se naranguye. Ko naranguye. Dukuro bine bintu. Nyereka inyanya zari ziri hano. Inyanya zari ziriho ziri. Nagiye Nyabugogo nyene wowe. Njye nekenye inyanya ari nyuzira hano. Isorori ni iki? Isorori ni iki? Uretse gatoya. Iyi sorori yaje gukora iki? Yazanye guhimara ibishyimbo. Ntabwo nabizi rwose ko uretse gatoya. Iki gipapuro ni iki? Leta y'u Rwanda yerweye abantu gushyira mu mashashi n'ibipapuro. Umwana w'umukobwa yazaniye isorori ujya kumushyira mu gipapuro. Wabwirwa n'icyo bose ugiye kumuroga. Bose wimushyigikira bose. Wimushyigikira. Namushyigikira. None byini iki? Baseka nanjye mubaze. Ko yazanye isorori iki ni iki? Iki ni iki? Nose ko njye nara. Isorori. Nose basi ko naranguye reka mbyemere ko ni mu makosa. Ubu si inyanya zanjye zo ziri bugaruke. Ata muko. Uyu muhungu yankubise. Wewe ukubise umukobwa. Bose yakundengana reba inyanya zose. Oya banza urebe inyanya zose nanjye yagiye ansiga bose. Namukubise njyewe. Uretse boss uretse mubaze. Ngwino hano Mamagara abanyerondo. Tugutware urumva noneho Madrid urahazi. Oya boss noneho. None gutukubita umukobwa. Basi muca amande sibyo? Muca amande. Aravuze ngo nanjye wankubita. Umva gashetse gatoya. Aravuze ngo nanjye wankubita. Oya. Ngwadukuze twese. Umukobwa wowe. Umva gasheri. Boss ni kumusaba imbabazi ariko yanze kuzima gasheri. Ariko imbabazi ziki hejuru y'ibiro mukuri. Umva reka mbabwire patron mwese reka mbasaba sibyo? Gasheri rero. Hamagara ubuyobozi rata, hamagara ubuyobozi. Wikunda ibyo ari kuvuga. None se ni kumusaba imbabazi. None usabye ndazikwishe ndakura. Iyi seta si yawe. Iyi si yawe. Iyi si yawe. Hano hantu turava hafunze. Hano hantu harafunze. Ntabwo gasheri wowe uri umukobwa. Umva gasheri boss. Nanjye fata video byibuze ari kumusaba imbabazi uzayereke leta. Gasheri mbabarira. Nanjye nshyira mu buyobozi. Mbabarira. Wowe uretse gatoya. Fata video ubwo wewe abansaba imbabazi. Umva. Ngenda kuramagara. Yewe nahamagara ubuyobozi. Oya. Nahamagara nimero irahamagara. Oya. Umva uretse gatoya. Oya nahamagara abashinzwe umutekano. Ahubwo se uyu muntu si uwo umucuruzi uje guhaha. Uretse shaka. Nibahamagara ubuyobozi. Ntabwo mvana batapfuye. Basi wakihanganye. Barafunguye. Telefone yanjye. Ntabwo mbyemeye. Niyo telefone ajyanye. Urama telefone yanjye nta n'isoni. Unangiye telefone wa mugabo urama telefone yanjye. Ndakubwira ngo urama telefone yanjye. Urahamagaraga abashinzwe umutekano. Kuri telefone yanjye. Kuki utafashe yawe? Urafatanyije urama telefone yanjye. Ariko njye ntabwo mbizi. Njye ntabwo mbyemera urama telefone yanjye nta n'isoni. Ngende umukuru w'isiberega. Njye ntabwo mbyemera. Ndi kuguhamagara abashinzwe umutekano. Mbabarira. Urama telefone yanjye nicyo nkubwiye. Akamwereka. Urama telefone yanjye nta kintu mvugana nawe. Telefone yawe si ngiyi dore ngiyi. Yimenye. Mwongeye kwirirwa ni gasheri wanyu nk'ibisanzwe. Twafatanyije na Watso. Dutangiye tubifuriza umwaka mushya muhire uzababera uw'amata n'ubuki. Twaboneraho imitiba n'iki n'inka. Tukaba tuboneyeho gushimira abantu by'umwihariko badutije aha hantu. Amwe murebye ahantu twangije ibintu byinshi. Inyanya twangije koko. Inyanya twakubiswe ibishyimbo twamenye n'ukuntu abantu bamwe bashonje. Ni icyubahiro kuri bose. Imana dushimiye abantu by'umwihariko bakora kano kazi. Tukananenga abantu bakora nkanjye aka kazi ariko nanone tu. Nka Watso mwabibonye ko yantesheje umutwe bigera aho ndarira. Ampa ibishyimbo mu kintu nanjye ubwanjye ntazi ukuntu kimeze. Ariko tukananenga n'abakiriya babi. Hanye nakubiswe inyanya zanjye nayincuruje. Byari ngombwa akazi kubitwa si mwabibonye mwese. Ukuvuga ngo njye yampaye mu kintu kibi. Turasaba abantu bakora ibintu nk'ibi ngibi kwisubiraho. Ntabwo ari byiza ko wagaburira umuntu mikrobe cyangwa ukamuha indwara nyinshi azajya kwivuza, kandi uko ajya kwivuza niko igihugu kiba kirimo kirahomba ibintu byinshi. Tubone no kubwira abantu mukora kano kazi mugakore neza kurushaho, kandi tunabashimira cyane. Umwaka uzababera uw'amata n'ubuki. Ku bafite iki inka n'imitiba murakoze cyane.